Ya mahoro y'Imana aba shiti bakundwa muri kureba abagira Family TV ni bya biganiro byacu twese biri kudufasha kandi Petro bakunda cyane bakunda cyane kuko nyuma ya kamera baduhamagara bakatuvugisha yuko muri kugenda mu minikuri biri kudushimisha kandi rega mugomba kumenya kuko kuri ijambo ry'Imana ririhagije ubwaryo ijambo ry'Imana ririhagije ubwaryo niko kuri ku nta kundi kuri guhari ijambo ry'Imana uretse kuba rifite imbaraga ubwaryo ni imbaraga ijambo ry'Imana ubwaryo ni imbaraga biraba ngo ubutumwa bwiza ngo ni imbaraga y'Imana ihesha uwize wese gukizwa ijambo ry'Imana rirenze ko rifite imbaraga ubwaryo ni imbaraga so rero kuba ubutumwa bwiza ari imbaraga automatikoma kuba muri kwakira ibisubizo rwose birumvikana kandi iyo mikoro nagira ngo mbabwire nagira ngo mbabwire nabyo tujye kuvuga tujye kubereka mujye gukora imirimo ikomeye ijambo ry'Imana ku ijambo ry'Imana rifite imbaraga rifite imbaraga so nizere kumeze neza rwose nimeze neza amategeko se warashitse aya ubu nta mugozi urimo kuza wapi akuzi ko ngo ari ikiziriko ubu Imana ivuze nta kiziriko cyagufata reka Imana ivuze bajya mu ijuru ngo Imana ivuze niyo bajya mu ijuru wagira gukiramo ko yose hanyuma se ntituzi ko umwuka wera uri muri rya zaba yabimbwiye ubu ndi kuvuga simba ko azabikubwiye yakubwije amakuru ndi kuba ko wagenda ubu nahita ngenda uri na nyamugogo ko wagenda aho naba ndi hose uri gucuruza wagenda aho naba ndi hose nahita ngenda utariyeza papi uzamenya ukuri niko kuzakubatera ubu si nk'amadini avuga ngo impande ivuze ngo ninde wagenda bakamati bakamanura gutya ati singiye kwirata ngo byaterwa n'igihari hari inyine ikimufashe n'iki buri si ikiziriko cy'amategeko amfite buriya hari ikibazo iyo uri mu mategeko ububoshye aha ni ububoshye aho hantu bohe we rero amategeko akuboshye kugira ngo ubuhoke nubwo yavamo yego biranumvikana natwe twari turi mu mbata z'amategeko gira tuboshye itegeko riragufata rikakuboha iyo uri imbata ubu uri ahantu yego ufu udashobora kumva none se Yesu Kristo yatubatuye mu bata mu by'ukuri cyangwa yarabirangije ese tuzira iki tuzira iki tuzira nyine ukuri abantu nibarakumenya kuvana muri ubwo bubata nibyo twigishije mu isomo ry'ubushize tubabwira ko ibyo amategeko byarangiye hariho kwizera ariko ndakire uko kwizera ari niko kuri ariko buriya kuko iyo ufite iri pasteri ufite abantu utarishobora kuzagira mu ijuru wumva nta mpungenge ufite iyo uhagaze mu kabango uhagaze imbere kabango ndababwira nanjye nibwira nanjye singiye kwishyira hejuru yanyu nanjye nciye bugufi ya wabona nsigaye burya rero reka nkubwire nta mpungenge aba afite uti kuki ese ninde umukoresha ariko ibyo arimo ntabizi aha aho ngaho ritsapfa ariko rero uriya mwuka umukoresha ariko hari n'abandi babizi bamaze kubimenya yareba abantu afite agasanga bivuze bamushyiraho niba usanga nubu bari kuturwanya ngo ni ngo byaje ngo hari ubigize abigisha bavuga ibintu n'ibindi mubirinde nyine hari abantu hari ubwoko bubiri hari abo batazi ibyo barimo mu by'ukuri hari n'ababa babirimo bafite izindi nyungu zabo hari n'abumvise ukuri barakwakira barakwakira ari bo bakijijwe ariko rero ikibazo gikomeye tuzabivuga muri ruzaka ntabwo ntabwo bazadutangira tuzabivuga gusa ibitabo byaranditse sibyo nk'iki gitabo cyuzuye mu banyarwanda benshi bamaze kukimenya batazi kimenya maze kimenya byambutse imipaka ikingiki cy'imana yo kuri imana iki gihe biri ku migabane yose Aziya Amerika Burayi ubu se ntawabihagarika Yesu yavuze ngo ubwo namaze gukongeza se hasigaye iki reka dufashe abantu rero tubabwize ukuri nabyo twavugaga tugiye kubwira abantu ibintu bibiri bigomba gutandukanya hari ubwiza bwa Mose n'ubwiza bwa Yesu yego ibintu biri tofauti bibiri bitandukanye rwose bantu umenye wikarasa ubwiza bwa Mose n'ubuherero n'ababurimo ubwiza bwa Mose n'ababurimo ni abantu bakicaye kwa Mose nubwo bayakwitwa Mose Yesu nubwo bavuga Yesu
ariko bavuga Mose bagifite doctrine yandi ya Mose nuko bavuga Yesu namu Kristo atangira urugendo yiviriye ku mudugu witwa Rimbukiro baramushutse ngo najya kwandikwa mu kicyo mategeko muri ngo azaruhuka umutwa harayoba kumva ngo kugeza ahantu yageze ahantu heza cyane ariko kwa Mose kuri Mose yagiye kurumbukira rero abantu bari mu bwiza bwa Mose bararushye cyane bararushye banza utubumburire abakwento bakabiri mice bitatu abakore ntabakabiri mice bitatu ego hera umurongo wa kane umurongo wa kane uratubwira ngo ibyo nibyo byiringiro twiringira Imana ku bwa Kristo soko twihagije ubwacu ngo dutekereze ikintu cyose nkaho ari twe cyaturutseho ahubwo tubashishwa n'Imana hano Paul ravuze ngo ibyo nibyo byiringiro twiringira Imana ku bwa Kristo soko twihagije ubwacu ngo dutekereze ikintu cyose ari twe cyaturutseho ahubwo tubashishwa n'Imana iyi tubashishwa mu gihe cy'ingo ni hikanotese ngo nimuje ngo nitwe turi kuvuga yego uyu mwuko tuvugiramo n'ubushobozi bw'Imana komeza gatandatu niyo yatubashishije kuba ababwiriza bisezerano rishya bataraba inyuguti ahubwo ntabwo umwuka kuko inyuguti yicisha naho umwuka uhesha ubugingo niyo yatubashije kuba ababwiriza bisezerano rishya bataraba inyuguti ahubwo nabwo umwuka kuko inyuguti yicisha buriya twavuze yuko mu isomo riri imbere tuzerekana imitegekere y'umwuka ya mategeko sase y'umwuka umusubije ariyo tubabwira ngo urubyaro rwa Kristo itoro ry'Imana ntabwo riyoborwa n'amategeko ya Mose riyoborwa n'iki n'imitegekere y'umwuka mu bwami bwa Kristo hari imitegekere y'umwuka abayoborwa n'umwuka bose niyo bana b'Imana bafite amategeko abagenga ntahuriye na Mose kuva nabaho twenda hangaha uretse ibintu umwuka wari duhishuriye sindumva umuntu utandukanya amategeko ya Mose na Yesu ariko kitabo Imana duha ihishurirwa rikomeye cyane tuzavugamo hano muri iki gitabo bijye birimo ariko turi kubabwira ko hari ingoma zingahe ebyiri abantu ntabwo bumva ndetse ntabwo byumva neza bavuga ngo ariko ni gute naba koko ni gute nabaho nipimira ku mategeko ya Mose ndikubwira nose hari ntukice ntugasambane ntukagire gute kandi icyo mbwira abantu babyumve nge abantu ngize kugarukira abantu ahantu abantu ba bubariza itegeko rya kane ry'isabato kuko ni gute uvuga ngo ndimbutse najya mu ijuru abantu bakumve ni gute uvuga ngo ndimbutse na sambanye najya narimbuka wakwica isabato zicyaha ry'isa nacyo kwica isabato nacyo oya nabyo ni icyaha ruri ku rutonde oya ariya mategeko yose ugomba kuyubahiriza uko ameze uretse ko nyine twamaze kubona ko kuyubahiriza ngo agutsindishirize inzira biganamo twayerekanye yuko atari mu ijuru ariko kubera ko hari amategeko mashya najya ngo mbwire nimba ushaka kuko kubahiriza amategeko sibyo n'ibya kane rishyiremo ujye usenga ku munsi wa kangahe wa gatandatu erega n'ubundi nabo bavuga ngo ntibubahiriza amategeko iyo urebye neza usanga barabeshye nicyo kibazo nakubajije ubushize cyabana bavuga ngo twebwe ngo ntabwo tuzatsinishirwa n'amategeko di ngo twakirwe n'umuntu bw'Imana ariko wa murebe ugasanga imyigishize ye kugisha nimwumaze amateka n'amategeko mbategeko ku munsi Imana izaba umugisha ugasanga wa mugani twigisha ubushize abebrionite ngo bafite power ya imyumvire understanding ya scriptures kumva gusohokirwa ibyanditswe bari puwa na biyonite mu by'ukuri koko ugasanga ngo ntabwo nkizwa n'amategeko kandi niyo wicayemo na biyonite mu by'ukuri niyo mpamvu akandi kantu nkizwa uko avugamo hari abantu umunsi bo babaza ati wa mugani ibyo bibiri bivuga nibyo uyu munsi natwe twasanze tugomba kuba abapanekote b'umunsi wa karindwi hari ababatista mu Rwanda no ku isi b'umunsi wa karindwi hari umupasiteri mu Rwanda avuze ngo gutangaza ngo yewe nsigaye nubahiriza isabato kuko nasanze yuko nabi wa mugani kuri kuvuga ngo si niwe ntukabeshye ntugasambane
kwangiza wa mugano kwicirya ijyaga ugahonyora niko bavuga ngo ugahonyora irya kane sibyo noneho ubwo yacengeye mu mategeko neza atugusa sebe kujya ngo nyajye mu neza mbanyubahije ariko wa mugano katubwire abantu bashaka kubeza amategeko sibyo nibo bayize irya kane oya ariko bonde biranumvikana ukoze andi mategeko yose riri urarisize yego urisigiye iki urisigiye iki nicyo tavuga sasire ariko bavane nukuri abantu bahumutse koko Ikadukomeze. Dukomeze. Ngo nuko rero niba imitegekere y'urupfu yanditswe igaraturwa ku mabuye yarahawe ubwiza n'icyubahiro bigatuma Abisirayeli badashobora kwihanganira gutumbira mu maso ha Mose kubwo kurabagirana ko mu maso he kandi ngo kwari ku mwanya muto gusa kugashira nkanzwe imitegekere y'umwuka ntizarushaho kugira ubwiza n'icyubahiro niba imitegekere yateraga gucirwa hiteka yarahawe ubwiza nkanzwe imitegekere itera gukiranuka ngo kuko ubwiza bwa yindi ya mbere butagisa nkaho ari ubwiza kuko bwamazweho n'ubwiza buhebuje bwiyaje hanyuma bwamazweho komeza niyaje hanyuma nuko rero niba ubwiza bw'imitegekere ya mbere bwarahindutse ubusa bwarahindutse iki ubusa kubw'ubwiza bw'iya kabiri noneho igumaho nizarushaho cyane kugira ubwiza haleluya haleluya n'abarimisobanutse ibi bivuze iki reka tubwe n'abantu bavandimwe n'ukuri muzatwanga ariko nimo muzadukura yego buriya mugira ngo ari kuba itoro rya yo mu Rwanda ryahagaze rikavuga ngo ntitwigeze tuvuga ubutumwa bwiza bubasha gukiza abantu twavuze ubutumwa buhindurana ku Kristo ku izina n'impamvu nta kibatakora yego iyo ni deklarasiyo yakozwe n'isi yose kuko platifomu twabuze ko tujuje platifomu ni mu Rwanda reka babwire uretse na kira kibi cyabaye uretse n'uriya muyaga uzwa kubita abantu erega abantu navyo ntitwigeze tuvuga ubutumwa bwiza buri ubwiza bwari bushitse yego byari birangiye ubwiza bwari bushitse ntitwigeze tuvuga ubutumwa bwiza twaragosowe muri genocide dusanga nta kintu dufite n'ubundi bagomeze kugosorwa yego reka babwire abantu mureke kwirarira itorero umuntu arihagaze yubatse ku rufatiro mu by'ukuri ritanyeganyega rifite doctrine nzima ridafite ikibazo mu Rwanda no ku izina irihe ririhe why reka tubabwize ikintu iki mwibona nk'iriya dekasiyo yarabaye ikintu cyose gishingiye ubwiza ku mitegekere ya mbere cyakuweho cyakuweho kiriya gihe nta musingi gifite buriya iyo mwumva ngo ubu byose buzaza iyo mwumva ngo impinduka zizaba n'abantu bahagaze mu bwiza bw'imitegekere ya kangaya ya kabiri reka ngubwire Francis nigeze kubabara ni umuntu ukomeye cyane kwikirwa n'isi yari muyigisha ubwiza bwa Mose ari kuvuga ndetse barabayobozi ari kubwira ndamubona arangiza aravuga ngo kugira ngo duhindure isi nimuhaguruse muze twakira ubwiza bwa Mose nyumvira yari muyigisha avuga uburyo ngo Mose ngo yamaze iminsi 40 ngo aje ndavuga nti cyane wa mugani declaration yayikenewe yuko bahagara akavuga ati ntitwigeze reka mbabwire rero Francois niba ubwiza bw'imitegekere ya mbere bwarakuweho muntu uri kubaka uri gusanasana ngo wongere gukomere ngo wongere ubake idini ryawe ushingiye ku ikibazo ni cyari kigiye ikibazo nuko mutazi imitegekere muri gukoreramo ariko biranasobanuye hano ko ari y'urupfu oya uretse kuba ari y'urupfu nyine ubundi ni y'urupfu nyine kandi n'ubwiza bwa bwakuweho ikibazo ni kuvuga ntabwo abantu bayirimo bazi ko ariyo ntabwo babizi kubera ubwe bimite poor understanding of ntabyo bazi nicyo kibazo gikomeye sasa rero nuko niba ubwiza bw'imitekere ya mbere bwarahindutse ubusa frani mpamvu buri idini ryahindutse ubusa muri misi imeruka yahindutse ubusa reka babwiye yewe cyane iki kintu cya corona nacyo cyaraje gica mu isi gisa nk'igiscreeninze usanga ibintu byinshi cyane mu by'ukuri ibintu byinshi biri kugwa hasi erega imana iriho irakora imirimo ndakubwiza ukuri buriya turi kuvuga tunabwira abantu bahumuke abantu nimudaca kenya ariko soba mugani imana itabisenya ntiba n'umuhagarara mukavuga ngo impande ivuze ntimwajya mu ijuru kuko ubundi imana ibubake iba defane iruhirike yubaka ibintu byanyu shingiye ariko ibaze umuntu amaze imyaka 20 ngo ari mu idini wamubaza twese impande ivuze wajya mu ijuru atuya n'izi ubwo yakoze iki yabiritse
hari cyane cyo kiri muri Luka no muri Mariko ntagiye kwirwa nsoma ndi gusoza Yesu yigeze gusoza kwerekana ukuri yiyerekana he ku musozi wa transfiguration ko bahita ngo ni montagne de la ura musozi ukura bagirana yego aho nakumve turi gusoza kuko kakubiyemo byose Yesu ngo abonekanane abonekanane na Mose na Eliya sibyo ari kumwe nande na za nkingi eshatu yego Petero Yohana na Yakobo bitwaga ngo ni nkingi binkingi noneho ngo bajye gute bose bajye gute bararabagirana ye none ngo Petero abonye bati yo sibyo ateka ducingano zinga eshatu ya Mose ya Yesu ni Eliya noneho ngo bajye kubabona ngo Eliya na Mose bageze gute baragiye barahanagurutse sibyo hasigrande Yesu wenyine mwumvitse mu abantu hasigrande ngo Yesu wenyine ijwi rivugira mu ijuru ngo uyu nguyu niwe mwana wanjye nkunda nkamwishimira ngo urumwumvire ntago muzi cyo bivuga bya bintu Mose ahagarariye amategeko Eliya ahagariki ubuhanuzi amategeko n'ubuhanuzi byahanuraga nde Yesu Kristo ni ushitse yari yamaze kuhagera mo intumwa zari zavangiwe zishaka gutuza Mose muri bo n'isezerano ryakira muri bo na Yesu muri bo yego ijuru rya gute rikuraho iki rikuraho Mose rikuraho iki rikuraho Eliya kugira ngo Kristo ahinde asigare wenyine ari we gukenuka kwacu ari we kwera kwacu ari we bwenge bwacu ari wenyine bivuga iki sase rero kiriya gihabaye handover Romizero reprise sibyo habarekanye ubasha Imana ikosura Petero n'undi wese ufite imyumvire nawe muntu ushaka kwimika Mose no kwimika Eliya no kwimika inde Yesu ni ibintu bitafauti ntabwo bijyana ngo twareze ubushize bivuga ngo twarabyize ruka 13:13 ngo amategeko n'ubuhanuzi ariwe Mose nani na Eliya byabayeho kugeza kugiye cyande cy'abantu wene cyo gihe ubutumwa bwiza bw'ubwami bwa Yesu Kristo burigishwa yego sasa rero bafandimwe hari imanda zarangiye abantu bari muri imanda zishaje mu bintu byo gutebite ubwo yego sasa rero ubu bwiza bwabo bwararangiye nibasoma ibi byanditswe haraba ngo uri amwenda wa Yesu ngo nta mumeshi wo mwisi wigeze kugira gute umesa ngo ni umwenda warabageraga cyane yego iri akanzu rero ya Yesu Kristo ariko gukeraho ku Imana niyo kanzu rukumbi Imana yambitse abantu bazataho iki ubukwe bw'umwana w'Imana ibirori ku munsi w'amateka kandi no muri iminsi ya nyuma rero nibwo bwiza Mose Paul yavuze ngo 12 ngo twe ntago dufite ubwoba tuvuga dushize amanga cyane ntago tumeze nka Mose witwikiraga mu maso ngo bwa bwiza bwe budashira ahubwo ngo twebweho 18 ngo twebweho ngo twebwe twese ngo turi mu ki mu ndorerwamo yande ya Yesu Kristo nko maso he ngo tugahindwe gusa nkawe ubwiza bwe ngo bukabukwaho bwacu kwera kwe kukabukwaho ayayayayaya sibyo muri make hari ndorerwamo ebyiri yego hari ndorerwamo ya Mose abantu birebamo bashaka ariko basenga ngo mana ngo duhubwize bwa Mose imikorere yabo yose n'indirugwamo yandi ya Mose kariko abantu bareba mu ndirugwamo ya Mose bareba ibintu bibi ntibajya bareba bagakiza kukuri ntibajya bareba gukira ku Imana ni mpamvu ubona mu byukuri barajagaraye n'ame mu bituriye mu bintu ngo by'imikasi utamenye yego ariko hari abandi bavuga ngo ni murebe ngo twebwe twese itoro rya Kristo yego twebwe twese itoro rya Kristo abakorinto bakabiri gatatu nyine 18 ari basoza tureba mu ndurirwa mu Yesu Kristo ya Yesu Kristo tukarebamo nimba dushaka kureko dusa twebwe aha twebwe uko dusa tureba mu ndurirwa mu ya Kristo irebyemo uhita icyo ureba mu Kristo asa nacyo nicyo bacyo nimba mutwe ngo turu gukerwa ku Imana turukwera ku Imana twera kurusha nuko isi bishaka sasa rero ngo buriya bwiza bwa mbere bwashize bwavanyo bwararangiye ibyago rero amadini afite uyu munsi ni uko yicaye mu bwiza bwande bwa Mose cyangwa se bwande bwa Eliya twe twicaye mu bwiza bwande bwa Kristo mu gukeruka kudashira mu kwera kutarangira François ibyo biremwa bishya byicaye muri Kristo tuziga n'amategeko mashya agenga ibyo biremwa by'ijuru
kandi itoro ry'Imana rigiye guperforminga mu misimeruka uzi kibazo cyo biteza hagararwamo nta mudayimoni nta muzimu nta nimo mutwege twakubantu baratangaye ntandaguza duhagara imbere ngo sanye yabiri mu nziko rwango za magaya nengo twebwe ubuhanuzi bwose bwa bwupfumu bwa bwo mu idini buboze bwa duhagara imbere turi mu kindi cyoro tumuhindi gorori turi mu bundi bwiza ntidukumirwa ntidukorwaho turi biremwa byinshi rero nagira ngo mvuge ko ikibazo kiriho ubu ngubu hari ijambo ngira ngo basomere turi gusoza byakozwe n'intumwa 15 umurongo wa 21 yego ngo kuko herekera kose Mose afite mu midugudu yose ababwiriza ibye bisomerwa mu masinagoge ku masabato yose Mose afite mu midugudu yose ababwiriza ibye abo ngabo pore pore murabeho murabeho kabisa murasigaye ubwiza bwanyu bwashizeho bwamazweho ariko twebwe ntago tumeze nka Mose twe tuvuga dushize amanga cyane tuvuga ngo ijuru ni ryacu turabakiranutse muri Kristo Yesu amen amen dufite umwuka wera amen twebweho in him we are complete muri we turuzi amen amen reka ubutatu zakomeze n'amateka mwese nurisha sasa rero yo mugambi turi rwose murakoze cyane muzarabajyananye ni yarabajyana Family TV abana b'umucyo urubyaro rw'urubyaro rw'ijuru urubyaro rw'uwiteka urubyaro rugiye ngo n'amateka y'ijuru ruraje sasa rero nabutaha mugubwe neza amen amen, amen, amen.